Kiriya ni igikira. Iyi karitsiye ibamo amadayimoni, ntabwo kimbonye. Sikari dayimoni tukareba. Reba nta myenda cyari cyambaye. Imyenda ihise ikizanira yiwe. Uy. Jamaye inka. Iwe. Ntabwo kimbonye. Iwe reba kijya aho sisitari we ye baba we, buriya ndamutabara gute koko? Mwiriwe. Wiriwe. Ukomere. Ubu se ntiwampobera, sa nk'umpobera. Ese ni ngombwa? Eh, Hmm? amakuru se? Ni meza. Ese urabona umpobeye waba iki? Sinijya kumureba se ikibunyice we. Toka. Se ntabwo tuziranye. Ese wasuzura umuntu ari ubwa mbere muhuye? Ese ubu nta kuntu basi mbwira ikintu nagukora kugira ngo umpobere. Ntacyo. Basi reka nguhe amafaranga umpobere, sibyo? Ngampobera. Ngaho akira ndi mpobera. Sibyo? Agahobero kamwe. Sibyo? Ese ubwo urumva utwo dufaranga ari twanshukisha nkaguhobera? Agahobero kamwe. Ndanga. Umva se, umva rero nkubwire. Sibyo? Njyewe mfite ukuntu mfasha abantu, uri kumva, bakaba abasitari mu gihe gitoya. Sibyo? Nawe nshobora kugufasha, urabona nyine nka kuriya uba uri kubyina gutya uzunguza umubuno nkagufasha ugatera imbere, sibyo? Ni ukuri da. Ese ntabwo wabivuga utankoraho? Umva se. None se reka nkwereke, ngwino hano nkwereke. Reba hano, reba hariya hirya, kuri ino nzu y'icyatsi, niho mu rugo. Iriya ni inzu sogokuru yabagamo yansigiye, sibyo? Hariya wumva harimo n'ahantu heza ho gukorera utuvidewo tw'udutikitoko, urumva? Harimo nyine ahantu heza cyane ushobora gukorera ibintu byose, kandi wowe nta mafaranga naguca. Harimo uturavabo twubatse neza, harimo amarangi meza, harimo amatara yabugenewe ku buryo wafatira videwo ikaza imeze fureshi, urumva? Wowe uramutse unabishaka Kuki iri kumukurura se? waza nkakujyanayo, urumva? Urabona nyine nk'ukuntu uri n'umukobwa mwiza w'icyuki, sibyo? Oya. Bitekerezeho. Ndaguha igisubizo kandi mbitekereza. Urampa igisubizo se ku iki? Se niyo mpamvu ushaka kumfasha ubundi? Hmm? Niyo mpamvu ushaka kumfasha? Haguruka nyikubwire. Buriya njyewe nakwitegereje ndimo ndaza mbona ukuntu umeze, mbona n'ukuntu ubyina, mbona ushoboye kubyina. Ndavuga nti uyu muntu umufashije byaba ari sawa. Uruhe rwego se? Wowe nagufasha TikTok yawe igatera imbere cyangwa YouTube, noneho ukagera ku rundi rwego ku buryo uzajya ugira nka views nka 100,000,000 cyangwa biliyoni, ukaba n'umusitari hano mu Rwanda, sibyo? Noneho ukaza ngiye nkagufasha, urumva? Iwe reba kiramujyanye. Akwereka n'ahantu uzajya ukorera. Nagera nagufata amavidewo, mfite kamera nziza, reba nka telefone mfite, wabibonye? Nshobora no kuguha n'indi nk'icyangwa uyirenze, ariko nkagufasha ugatera imbere, sibyo? Urabyumva ute? Ndaza kubaza ababyeyi. Ababyeyi? Oya, ababyeyi ntabwo ari ngombwa. Ababyeyi ntabwo ari ngombwa. Reka, urabona igihe wazajya kubariza ababyeyi ibintu byaba byara. Kubaza Ahubwo ababyeyi nibyo ngwino byiza. tujyane, sibyo? Gusa ubu kuko ndamuta, ariko ntari, reka ngende ndi sérieux, nanahangana nacyo. Njye kukwereka n'ibindi bintu byinshi utari uzi. Nk'ubu ngubu mu rugo hariya mfiteyo udukoresho duhenze, mfiteyo n'amadolari banyoherereje, nabuze n'ukuntu njya kuvunjisha. Kandi wowe ndabona uri umusirimu, ibintu byo kugira byo waba ubizi, sibyo? Ngaho ngwino rero tujyane, dore ni hariya, ndaguha icyo kunywa, ndaguha icyo kurya, nta kintu uri bumburane habe na gito, sibyo? Rero waretse nkabanza nkabaza ababyeyi. Oya, N'ubundi ntabwo ari kure, ni hano hafi. Mbese umubyeyi wakwemerera ninde? Wowe ngwino tugende, Kuki sibyo? utakumva ko banyemerera se? Impamvu rega waba urimo no gutinda Se kuki uri n'akazi karimo kumpakanya? karapfa. Hasi. Karame. Bamubwira. Uretse manze numve, sorry gato. Ni sawa. Kiriya kigabo muri kumwe ni ikigini, witware neza. Sérieux? Ni ikigini. Okay, urakoze. Sawa, ugende nyine wumve ibyo bakubwira, nta ribi, nanjye njye hano hirya. Ngiye guhita njyayo. Papa rero yari amuntumyeho, hari ibintu ngiye kumuzanira mu rugo nkamushyira Inde? mu papa. Oya, ngwino nkujyane mu rugo. Oya, reka ngende, reka ngende. Iki se? Reka ngende yewe. Ngaho reka nkubwire ijambo rya nyuma. Okay. Sibyo? Njyewe iyo nakubonye, uri kumva, ntabwo mba nshaka ko hari ahandi hantu wongera kunyura. Ngwino tugende mu rugo, nibinaba ngombwa ndakuzana ku modoka cyangwa naguhe umushoferi agutware, ariko ntabwo wambonye ntabwo wasubira mu rugo ngo ugaruke. Oya yewe, ntabwo naza. Ngwino tugende. Oya, ntabwo. Iwe! Nta n'isoni, mwagiye mureka gukurura abantu bose mubonye? Ngiye uzi Mwagiye mureka umuntu akigendera? Ngiye kukwereka noneho ibintu utari Iki? uzi. Iki? Ngiye kukwereka Iki? ibintu utari uzi. Ikira, nta n'isoni. Uzi n'ikindi? Hagarara hano nkwereke, hagarara hano nkwereke, wancegewe. Noneho ngiye kukwereka uwo ndiwe. Uwo uri we, urinde? Wancengewe.